nuko Great Rift Valley imeze hasi n'umwobo nukuvuga ngo anytime twaba turiho twaba tutariho hari ahantu hazasaduka kubera ko munsi habamo umwobo ibyo ngibyo abantu babyemere ibyo ngibyo ni science iri aho ngaho igaragara twebwe rero bari iki gihe niba ibyo abascientifique ba none bavuga ngo ibyo bizaba y'amadini yose ari hano mu ngingo zirimo muri Musanze Declaration harimo kuvuga ngo ibi dukoze nta madini muri rusange buri dini yose zabikora iwayo tugeze 2016 ya ngingo imwe Kiliziya Gatolika irayikora isaba imbabazi abasenyeri ba Kiliziya Gatolika mu Rwanda 2017 Kiliziya Gatolika ntabwo ifite inkomoko mu Rwanda ni Kiliziya Gatolika nyine ni Eglise Universelle yo mu isi yose 2017 papa yarabikoze biturutse kuri ka kantu gato nakubwiye bivuga se kubivuga ntabwo bituma ndi umwana w'Imana ntabwo watsinda Imana se wayitsinda ute papa yarihannye nabwiraga abantu hagatangwa ndavuga ngo reka mbabwire ikintu kigiye kuzaba babwira ngo ntiyakagira umuntu uzagushuka ngo yice ejo hawe atazahagera watazagerayo ahantu atazagera wongeye kukwicira ejo hawe watazahagera ubwo ndi kubwira abakiri batoya bemera kugendera mu bitekerezo by'abakuze we ari kwica ejo hawe kandi atazahagera kuki wemera ko yica ejo hawe atazahagera ase ntabwo abanyarwanda bo baciye umugani ngo ukwanga kuraga urubanza rwamunaniye 94 gewe mu kwezi kwa karindwi niwe igitekerezo cy'ubwiyunge cyanjemo bwa mbere ndavuga ngo no abahutu bisha abatutsi bavuga ngo ni benshi abahutu turi benshi tugiye kwica abatutsi tubamare ariko mbona batabarangije iwacu cyangugu navukiye muri commune Gishoba muri secteur ya Ruhoko nta ntambara yahageze inkotanyi abahutu barishe kugeza ku rwego bikura ariko bananiwe kumara abatutsi noneho jenoside ihagaze ndavuga ndasaba abahutu ko bananiwe kumara abatutsi kandi abahutu bavuga ngo ni benshi uba abatutsi bo bibaye ngombwa ko bihorera kuko kutihorera byo ntabwo bumvaga ko bitaba ubu aba bakeya bamara abenshi koko kandi abenshi bananiwe kumara bake muri uko kwa karindwi ndavuga ngo igisubizo ni kimwe gusa nuko abantu biyunga nta kindi gisubizo kuko nta muntu wamara hundi none se wumvaga ugiye dufite abanyarwanda bavuye muri iki gihugu twita u Rwanda mu myaka 500 yashize mu kinyejana cya 16 abo bitwa muri iki gihe bitwa abanyamurenge baragenda mu myaka 500 urwo rurimi rw'ikinyarwanda ntibigeze barutakaza bagarutse ubu ngubu muri iki gihugu urwo rurimi baruvuga naho bari bararuvuga naho bagenda batembera mu isi yose urwo rurimi rw'ikinyarwanda baruvuga urwo rurimi rw'ikinyarwanda ruvutse hashize igihe kingana iki inshuti z'umusaraba mwese abadukurikiye muri uyu mwanya reka tubasabire umugisha w'Imana kandi tubifuze ibihe byiza ni ku Ihumure TV turanezeye kubana namwe muri uyu mwanya nge ndikuzo Emi tubana mu biganiro bitandukanye by'Ihumure TV hanyuma ku Ihumure TV rero uyu mwanya twifuje kuba twakira umukozi w'Imana dushaka kuganira nkunda kubabwira nti turi mu rugendo rujya mu ijuru ariko rimwe na rimwe hari ubwo tutajya dusobanukirwa iby'uru rugendo ariko niduhura n'abo Imana yateguye kugira ngo bajye batuganiza bizatubera umugisha bitubera kuko bizadutegura kugira ngo tubashe kugenda muri urugendo neza munyemere twakira umukozi w'Imana uri muri kamera nko mubona ariko ndashimiye abantu bose tubana umunsi ku wundi abakoze subscribe mwarakoze Imana bamugisha nawe ko like niba ukunze iki kiganiro hanyuma inkunga ikomeye no gukora kugira ngo iyo share koze abantu benshi babona icyo kiganiro urabukoze cyane nutanga igitekerezo muri comment cyangwa se ukamubaza reka tuze gutangira tumubaza ariko tumusuhuza ariko nanone tumwakira Yesu ashimwe cyane twagira ngo tubanze kumenya ngo ninde turi kuganira muri uyu mwanya murakoze cyane amazina yanjye nitwa Denis Rurangwa nkaba ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana kigeretse kuri ibyo ngibyo kiruta ibindi byose nk'abandi umwana w'isumba byose urakoze cyane kuba umwana w'isumba byose nibyo bifite agaciro hanyuma rimwe na rimwe ngirirwa umugisha wo kuba tubakira tuvuga tuti muri abakozi b'Imana kandi ibyo mutungisha abantu nibigira umumaro ariko rimwe na rimwe nanone ntitwirengagiza ko hari abitwa abakozi b'Imana ariko batabikora nk'abakozi b'Imana nshaka kuza kuvuga wenda nsa n'ugira abo ntunga gatoke ariko ntayo mvuze basa naho bikubira abo bibiri bivuga ko basa naho bakorera inda yabo
bimwe na bimwe bituma abantu benshi basa naho bazinutswe icyo bita abakozi b'Imana. Denis, yego, naringize ngo noneho wenda nituza gutangira uze guhera kuri icyo ngicyo kiri buze gukonfirima ko Denis noneho ari umukozi w'Imana rurangwa, kugira ngo nuza kumubona uyu mwanya ataza kuvuga ngo utazantuburira. Karibu rero. urakoze cyane. Ubise ko navuze ko ndi umwana w'Isumba byose. Ntabwo navuze ko ndi umukozi w'Imana, navuze ko ndi umwana w'Isumba byose. Nubwo navuze ko ndi umwana w'Imana, kubera ko Imana zo ni nyinshi kandi abazikorera barahari benshi. Yewe rero ntabwo ndi umukozi wayo, ahubwo ndi umwana w'Isumba byose, kuko Imana ni nyinshi. Ubwo rero biterwa n'uwo umuntu aba yahuye nawe. Niba yahuye n'umukozi w'Imana nabwo bigaterwa n'iyo ariyo, ubwo ngubwo nyine yamutuburira, kubera ko yakorera hari ibyo isaba. Erega hari n'igihe abantu bajya bibeshya bagakunda gutunga agatoki abo nyine bitwa abakozi b'Imana ngo babatuburiye. Ariko iyo turebye ijambo ryayo, ntabwo Bibiliya ivuga ko, ntabwo ireba uruhande rumwe. Bibiliya iravuga ngo umuntu niyoshywa gukora icyaha ntakabeshye ngo Imana niyo imwoheje, ahubwo umuntu yoshywa n'icyo ararikiye. Bene icyo ararikiye nicyo kimushukashuka. Bene iryo rari rero ngo riratwita rikabyara icyaha, icyaha nacyo kikabyara urupfu. Ese uyu muntu uvuga ngo bamutuburiye ashaka iki? Bibiliya icyo yavuze ngo hari irari afite muri we, bene iryo rari niryo rimushukashuka, niryo rimutera kujya gushakisha, kujya kubaza hirya no hino. Uriya niwe uvuga byiza, uriya niwe uvuga ibikomeye, uriya niwe noneho bere iryo rari umuntu afite, iyo rimushutse rimugusha mu mitego, bikarangira rero ahindukiranye wa undi yagiye kureba, akavuga ngo uriya muntu yantuburiye. Rero ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugutuburirwa, ahubwo iryo rari umuntu aba afite ku giti cye niryo rimushukashuka, akaba ariryo rimugusha ahantu. Ibyo nabyo abantu bajya babimenya, kugira ngo ntibakajye batunga abandi intoki noneho ngo bananirwe kureba intoki zisigaye zibareba. Niba watunze umuntu urutoki rumwe, umenye ko intoki enye ari wowe ziri kureba. Buriya mbere yo kuvuga ngo bagutuburiye, banza wowe wirebe, ese urashaka iki? Mbere na mbere niki gituma utuburirwa? Uri kwirukanka ushaka iki? Ibyo ngibyo rero ngira ngo abantu bagomba no kubanza kubisobanukirwa, kuko iryo rari ritwita nyine rikabyara icyaha, icyaha nacyo kikabyara urupfu. Rero jewe navuze ko ntari umukozi w'Imana, navuze ko ndi umwana w'Imana, kandi Isumba byose nicyo ngicyo. Yes. Iyo uvuze ngo uri umukozi, uri umwana w'Imana Isumba byose, uri buze nanone kudutandukanyiriza, hari abantu b'Imana n'abana b'Imana, niyo Sumba byose n'ubundi. Abantu bose n'ab'Isumba byose, kuko niyo yabaremye. Isi n'ibiyirimo ndetse n'abayirimo bose n'ab'Isumba byose, n'abo Uwiteka. Zaburi 24:1-2. Ariko muri abo bantu bose harimo abana b'Isumba byose. Abana b'Isumba byose ni bande? Ni ababyawe na Kristo Yesu, ni abantu bizeye, bumvise ijambo rya Kristo, bakaryizera, bakabyarwa naryo. Abo ngabo nibo bana b'Imana. Nicyo Yohana yanditse mu gice cya mbere, avuga ngo abo ntibabyawe n'inyama n'amaraso, kuko hari ukubyarwa n'inyama n'amaraso nyine bikurwa kubyarwa by'abantu, kubyarwa nk'abantu, ariko hari noneho no kubyarwa n'ijambo ry'Imana. Abo ngabo rero nibo bana bayo. Nabo ngabo n'abana b'Isumba byose. Abantu bose muri rusange n'ab'Imana, ariko muri abo bantu bose harimo abana bayo. Ariko icyo duhamagarirwa nuko tubyara abantu bose bakaba abana b'Isumba byose. Urakoze cyane Denis. Ntabwo ari uyu munsi gusa, sinejo ni kenshi tuzagutumira, kubera ko nifuza ko ibyo tuzabigaruka kenshi kugira ngo abantu basobanukirwe. Rimwe na rimwe mu kirokore cyangwa se abantu bakiriye agakiza bakamenya Imana, hari ikintu bita ubuhamya. Mbere yuko tuza gukomeza, ko turasa n'abakora introduction y'uyu munsi, ibintu byinshi bitari bike tuzagarukaho. Yego. Hanyuma ubuhamya ni iki? Denis yavuye he? Ninde? Ejo ndi sinzi wambajije ngo mbwira umushumba wawe, nteze kubera icyo uri kumbaza, ngo nkeneye kumenya umuntu wakwigishe ngo akakurera akagukuza.
yego Deni uri imbere yacu nk'umwana w'isumba byose, wamenye ryari kuba umwana w'isumba byose? Mbere yo kuba umwana w'isumba byose byagenze gute? icyo kibazo ni ikibazo cyiza cyane. Jewe ubusanzwe navukiye mu Rwanda, mvuka nisanga mu itorero rya ADEPR kubera ko na data ari ryo yavukiyemo, ari ryo yabatirijwemo ku myaka, yari afite imyaka 12 mu 1964 kuri 25 z'ukwa 12 mu itorero rya ADEPR niho yari batirijwemo. Urumva yari afite imyaka 12, Icyangugu niho yavukiye. Urumva nanjye naje kuvuka nyuma muri za 76 nanjye nisanga ni muri iryo torero. Urumva niho nigiye ishuri ry'icyumweru, École de Dimanche cyangwa Sunday School. Uri umunaziri nawe? Mu byo rero bya mbere twigishijwe gukunda Imana no gukunda abantu, nizo nyigisho zibanze. Cya kabiri, tuzajya mu ijuru, kandi nta muntu uzajya mu ijuru ari umunyabyaha. Kuva turi abana batoya, Zaburi ya mbere baratwigishije kuva turi abana, hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, nticare n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira. Wazawara n'igiti cyatewe hafi y'umugezi cyera imbuto zacyo, igihe cyacyo amababi yacyo ntiyuma, cyazakora cyose kizamubera cyiza. Iyo Zaburi ni Zaburi ya mbere twize kuva turi abana batoya. None rero kubera ko urumva twatojwe kuzajya mu ijuru, kandi bakakubwira ko kujya mu ijuru nta munyabyaha wajya mu ijuru, uwo mutima wo gukunda ijuru no kwanga isi urumva n'umutima twabyirukanye, twavukanye. Tugerageza nyine gukora ibishoboka byose ngombe mwiza. Ntabwo navuga ngo nagiye mu byaha biriya byo hanze cyane abantu bita ibyaha, kubera ko ntabwo nabonye umwanya wo kubikora. Nari uwo mu rusengero mu myaka 18, numva niho mbaye nk'umurikiwe n'umucyo wo gukizwa. Kuva icyo gihe ntangira kwinjira mu kuvuga ubutumwa, kubwiriza abantu. Ariko kubwiriza nabwirizaga abantu nyine byo kujya mu ijuru, gukundana, kuba abana b'Imana gutyo. Noneho urumva mu gihugu twavukiyemo cyabayemo jenoside, kibamo intambara, kirimo abantu wavuga ko ari babi gusa, kuko ibimenyetso birigaragaza kuvuga ati aba bantu bakwiriye kuba beza. None se ko ari babi, umuntu yafashe umuhoro yica undi, bibera mu rusengero, bigenda gutya, ibitekerezo bibi, aba bantu bajya mu ijuru gute bameze gutya? Ngewe rero byabaye ngombwa ko ninjira muri gahunda zo kwigisha abantu kugira ngo bahinduke babe beza. Ariko ikibazo uko nigisha kuba abantu beza, nkumva nanjye sindi mwiza. Nkibaza se kunda kora ibyaha, ariko nkumva ndi umunyabyaha. Sinkora ibyaha, ariko nkumva ndi umunyabyaha. Wambaza ate se uramutse upfuye none aha wajyayo? Nkumva ndafite igisubizo cy'ahantu najya, kubera ko ntabwo nizeye ko najya mu ijuru. Nibyo koko ijuru nararyigishijwe, bambwira ijuru kandi ko abantu beza aribo bazajya mu ijuru, ariko muri jewe wambaza kuba mwiza nkumva ntari mwiza pe. None ngahora ni ikibazo kivuga ngo nzajya mu ijuru gute? Ese Yesu agarutse none aha najya mu ijuru nkumva narimbuka. Ngo buzima nabo bayemo igihe kirekire. Hanyuma Denis, negeza ko ni byinshi nkuziho cyangwa se n'abadukurikiye muri uyu mwanya bakuziho. Itorero rya ADEPR nza kurikuriramo, ariko uyu munsi uracyarimo? Kuba muri ADEPR ntabwo ari hitamo. Narivamo ntabwo narivamo kuko ntibyakunda, kuko njye nabyo dufitanye isano. Nshobora kuba impamvu runaka nkaba najya hirya ku ruhande, ariko aho najya hari hose naba ndi umu ADEPR, kubera ko ntabwo njya simvamo kubera ko sinajemo. Rero ndi ADEPR w'amaraso, ntabwo ndi ADEPR winjira ku buryo njye ntabwo mvamo. Naho nasohoka nkajya gukora, njya nkunda kubibwira abantu nkabwira ndi gihe niyo nasohoka nkajya gushinga umusigiti, navuga ko ndi umu ADEPR washinze umusigiti. Kandi nabwo umusigiti unaniye nagaruka muri ADEPR kuko nta handi najya.
ubwo rero ibyo ngibyo biri ari ikindi kintu uvuze gikomeye uvuga uti ngiye ntangira gahunda uvuga ngo ndigisha abantu kuba beza. Wari mukuru mu Rwanda haba jenoside mu 1994 hanyuma abantu baricwa ari inzirakarengane uza kubibona. Yego. Ni ikintu cyaje gutuma wowe wigeze kugira igihe kinini cyo kubitekerezaho kubera ko hari n'ubutumwa bwinshi bisa naho wagiye utanga buri hagati y'abiciwe n'abishe. Yego. Hanyuma nza kuvuga ngo Denis, iri ni hishurirwa wagize mbere yo kwenda uza kubiduha mu magambo arambuye kugira ngo uze kugira igitekerezo cyo kuvuga ngo ndifuza ko abantu baba beza. Utese uri bugira abantu beza kandi ari babi. Urakoze. Muri rwa rugendo rwo kufasha abantu, ariko si ukubafasha ahubwo nabanzaga kwifasha jewe, kubera ko mu nyigisho zibanze twigishijwe turi abana n'umwana wari y'isukari mbere yo kujya gusenga arabanza kuvuga ngo Imana ibabare kuko ni iby'isukari. Mu bintu rero byantangaje urumva kugira ibitekerezo muri 1994 mu gihe cya jenoside, imvugo yari iriho nuko abahutu bari kwica abatutsi kubera ko abatutsi nabo bashakaga kubica. Niyo mvugo yari iriho rusange, wenda bavutse nyuma jenoside bashobora ko batarabyumvise cyangwa batabizi. Mobilisation yakorwaga abahutu mwivuna abatutsi kuko barashaka kubica. Nizo nkotanyi nibo bishe Habyarimana, barashaka kwica abahutu namwe mu bici. Abenshi ngira ngo ni mobilisation yakorwaga. Urumva rero nanjye nk'umuntu wari wavukiye muri ayo mateka navuze okay, ibyo bitekerezo ndumva ari byo. Nubwo naje kuba desi kwa karindwi kwa 1994 bya bindi baducengezagamo byitsinzwe babandi bitwaga babibirangira ari bahubwo babaye beza, urumva giye naguye mu kintu gisa na confusion. Ariko nanone nk'umwana nyine wavukiye mu rusengero, urumva rero byangombaga ko kugira ngo n'intambwe yari yose natera ngomba kubanza kwihana icyo kintu mu mutima wanjye. Ukihana nkande nka Denis Rurangwa, kuko ibyo bitekerezo nabyakiriye, kuko kwangana ni icyaha. None jewe nabyakiriye nemera ko ndangana, maze kwangana na nemera ko ahubwo n'abantu bapfa. Nukuvuga ngo nubwo ntabikoze pratiquement, ariko nuko hari impamvu zinkikije zambujije kubikora, ariko je mu mutima wanjye nibiri kuba turemeranwa. Urumva rero ntabwo nshobora kujya gusenga, ntabwo nshobora kujya kuvuga ngo Imana ni nziza n'urukundo dukundane kandi numva icyo kintu kindi mu mutima wanjye. Umwana watojwe kwihana yibye isukari cyangwa kwihana yatekereje nabi, noneho waba wakire mu bitekerezo byawe ko abantu bagomba gupfa, none ukajya imbere y'Imana ukabisengana. Jewe rero ibyo ngibyo ntabwo byanshobokeraga. So rero icyo ngicyo cyagombaga kubanza kikava muri jewe. Icyo cyamara kuva muri jewe, noneho nkavuga ntariko mu rusengero mu kwa kane jenoside yatangiye, twari turi muri korali turirimbana n'umuntu bamusenyeye, bamwiciye abana, arahunze, nyuma y'amezi 3 aragarutse, tubanye mu rusengero, ariwe agarutse muri ya korali, agarutse muri rwa rusengero, akomeje kuririmbana nabo baririmbanaga nkaho nta kibazo cyabaye. Nta nyigisho zihariye zifasha abantu gukemura icyo kibazo cyabayeho. Kavuga nti oya, ibi bintu ntabwo ari byo, ibintu ni ukubeshya. Ni gute se umuntu yasenyerwa akicirwa akagaruka mu rusengero tugakomeza tukaririmba tukagenda? None bigeze muri za 1996 urumva abantu bahunze bajya muri za Kongo, bajya za Tanzania, 97 batangiye kongera kugaruka, bagarutse mu rusengero, ntibagarutse ku bushake mu gihugu, bagarutse ku mbaraga, baraje bakomeje kuba muri za mu nsengero, bararirimbye, abapasitoro bakomeje kuba abapasitoro. Ntiturakemura ikibazo cya mbere cy'abarokotse jenoside, noneho hiyongereyeho ikibazo cy'abahungutse batanabishaka, baricaye babaye abakristo ngo dukomeze tugende. Kamwe mukabona ko ari akavuyo. Twigiye imbere abantu batangira gufungurwa, bagafungurwa bakaza mu rusengero n'ubundi, urumva hari abapfushije, hari abahunze bagarutse, hari abagiye muri gereza, nabo bose bagarutse mu rusengero.
ibyo no kugeza na bugingo n'ubu ngubu ntabwo ari ibintu nkavuga nti no ibintu iki kintu ni igiki uru rusengero ni bwoko ki kugusenga ni iki dusenga imana dusenga ni bwoko ki ariko umuntu we ntiyanaba mwiza ntiyanatekereza avuga ati ariko ngomba gushyira mu gaciro turebe igikwiriye. So rero ni urwo rugamba twakomezaga kubamo kugira ngo twigishe abantu bavuga ati icyabiteye nta kindi ni kitwa icyaha. Ubwo ari icyaha cyabiteye rero kikaba cyabyaye amashami angana gutya, abantu bagomba kugaruka tukicara tukavuga ngo umwanzi wacu ninde? Umwanzi wacu ni icyaha kiri kudukoresha ibingibi. Exactly. Ko wumva guri muntu ki ushobora kuzana kuzana umwuka mu rusengero cyangwa mu nsengero, mu madini, mu matorero, abwira abantu ngo mwihane. Wowe wihannye wenyine, sibyo? Jewe umuco umwe wanjye nihariye, ntabwo nakubwira ngo kora iki, njyewe ndagikora. Jewe n'umuco wanjye bwite nihariye, wenda ashobora kuba abandi tusangiye. Njyewe niba ari ukwihana ntabwo nkubwira ngo ihane, njye ndigisha kwihana narangiza nkabikora. Ubonye ibyo kubera ko bigisha tugira ama defo, twebwe tukabwira abandi tugahora dutunga abandi intoki, ariko ntidutekereze ko ijambo turi kuvuga ritureba. Muri iyo context rero ya genocide n'amateka yacu yatubayemo, jewe ndigisha ukuri, nkagutanga ukuri, nkagutanga kakwerekana dore ukuri nuku, dore ikibazo niki, ariko dore uruhare rwanjye muri ibyo ngibyo n'urunguru. Kubw'iyo mpamvu rero jewe mumbabarire abantu bagizweho ingaruka n'ayo mateka bishingiye kuri ibyo namaze kuvuga, njyewe ndahari mumbabarire ngapfukama. Ntabwo nkubwira ngo pfukama wowe, sindi wowe, njyewe ndapfukama kuko ni jewe. Upfukamye mu izina ryande rya Deni, ni Deni wapfukamye. Jewe nakwigishije nkubwira uruhare rwanjye muri ayo mateka yose. Ntabwo jewe nigira mwiza kubera ko abantu bakunda kwigira beza. Kubera ko jewe cyatumye ndafata umuhoro nuko data yambwiye ngo ndakwiyamye. Icya kabiri cyatumye ntajya gusahura ni ukubera ko nari nzi ko donc genocide yabaye muri vacances mu kwaka turi muri vacances yo kuri Pasika ya 1994. Nzi yuko nyuma y'ibyumweru 2-3 tuzasubira ku ishuri, ndajya gusahura amabati se nyagire gute? Simfite umushinga wo kubaka inzu, simfite umushinga wo kujya gutya, mfite data, mfite mama, ibyibanze byose bashobora kubima. Urumva jewe kuba ntabikoze suko ndi mwiza, nuko ari impamvu yatumye ntabikora. Ubwo rero ninza kuza imbere y'umuntu ndakubwira ngo jewe n'uwasahuraga wabikoze, ngiye nawe turi bamwe. Jewe n'uwicaga ngiye nawe turi bamwe, kubera ko icyatumye ntajya kwica ni ukubera ko nanjye hari uwabimbujije. Ariko nza kuba ndi muri conditions nta muntu bimbuza, nari kuba nishe. So rero jewe ntabwo ndi bwitandukanye n'ibyo bitekerezo. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo jewe ngo ntabyo nakoze, ngo nari ndwaye, ngo nari ndahanaha, ngo badoka ibyo nakazi kawe, niba wari urwaye, niba warahisha umuntu waramuhishe nyine Imana ishimwe. Ariko se kubajije kuki wambishe? None guhisha umuntu bihinduke iturufu ujya gucuruza, yakubaza ubuse ahagurutsa aho batari kubundi urinda kwirata ngo warambishe, iyo uza kujya mu mwanya wanjye nanjye nkaguhisha. Kuki uvuze ko kumpisha ari gitangaza ku buryo wabicuruza? Ku buryo wabicuruza, kumpisha bihindutse iturufu ugiye gucuruza. Kuki se njyewe ntaguhishe? Ibyo abantu baba bagomba kubitekerezaho. Niba wumva ko ugomba kugororerwa ko wahisha umuntu, ngaho duhindure bakwirukeho n'amacumu n'imihoro, none nawe baguhishe bazirate nyuma ko baguhishe. Cyo nukugira nugucurika ibintu. Deni, turi kuri Ihumure TV. Deni, uri mu bantu nzi bagira gahunda, iyo utapanze ikintu ntugikora. Yego. Hanyuma uri mu itorero rya ADEPR kandi. None Deni wihannye nka Deni. Abantu barahungutse kandi bisha abantu. Yego. Baraje bagarutse mu Rwanda atari uko babishaka. Bagarutse mu rusengero mugiye gusengana. Ariko Deni urihannye. Ariko abandi ntibihannye. Na Pastor ntiyihannye. Nta nabivuzeho. Bari no kubikikira, bari no kubikwepa. Kandi leta irimo iravuga iti twiyunge. Hanyuma wumvaga uruhare rwa ruhe kugira ngo ukore nk'ibyo wakoze?
leta yose ugize oya reka mvuge na leta mbere yo kuvuga itorero wese ugize ngo leta yo twabivuga yarabyemeraga twabivuga ngo leta iyo uvuga reconciliation ubwiyunge ni ibintu bibiri bivamo ibintu si ibintu bitatu ni ukwihana ni ukubabarira harihana nde harababarira nde jewe ndagaruka ku musozi w'iwacu nkavuga nti jewe iwacu ku musozi navukiyeho nabonye uwitwa umuhutu muri 94 mu kwezi kwa 4 yiruka ku witwa umututsi kandi gahita nkubwira umututsi runaka ntabwo njya kuvuga ibyo hirya y'iwacu mu mudugudu mu isibo ni runaka wirutse kuri runaka kandi yamuhoroye ko ari umututsi n'undi akamwirukaho kubera ko ari umuhutu niba rero jenoside irangiye mu kwa 7 kwa 94 jewe buriya jewe sinari nava muri 94 mu kwa 7 oya jewe nkorera hagati y'ukwa 4 n'ukwa 7 kwa 94 ibindi bya nyuma buriya ntabwo mbizi jewe oya gute se nabimenya neza ibya mbere si jewe mvuga ibyo nabo ibyo ayo mezi 3 ngewe niho ntuye n'abanyarwanda niho mbagarwa nkaho oya mwe kujya nyuma yaho muraza n'ibintu byinshi tugaruke muri 94 mu kwa 4 kugeza mu kwa 7 wowe ibyumviro wari ufite nibi icyambere ni umuhutu wirukaga ku mututsi ni umututsi wihinduye umuhutu kugira ngo arebe ko yarokoka ni umututsi wihinduye umuhutu afite ikiri ku arayine kigezweho ni ubuhutu niyo mpamvu umuntu wese abihungiramo ngo se ngo ntihari abatutsi ngo bicanye se bambaye iriye koti bishe bambaye ikoti ry'abahutu kubera hari umututsi wafashe umuhoro ngo yirukanka avuga ati ngiye kwica ngo nanjye ndi umututsi ugiye gushaka kwica abatutsi oya baramaza turi kiwote oya ndi umuhutu nanjye donc igikoreshwa niki ni ubuhutu so rero jewe sinshobora kuva aho ngaho nkavuga ngo reconciliation ni ibintu bibiri ni ukwihana ni ukubabarira ninde wihana harihana icyo kintu cyitwa hutu hari groupe yitwa hutu yishe groupe yitwa tutsi ariko iyo ensemble yitwa hutu irimo amaelema harimo ibi elema zigize iriya ensemble harimo A B C D muri A B C D harimo A wenda yishe ariko B ntiyishe ariko muri ya ensemble yitwa hutu niyo mpamvu rero iyi ensemble tugomba kuyita izina ryayo tukayibwira ngo wa ensemble we nubwo urimo amaelema harimo amaelema yakoze bibi n'amaelema atakoze bibi ariko cyakoze ibibi ni ikintu cyitwa ensemble yiswe hutu iyo rero igomba kwemera igasaba imbabazi none za elema zirimo zo zikaba netre nerema netre zitakoze ibibi ariko harimo na elema zakoze ibibi ariko zose zirimo ensemble imwe yitwa hutu iri ensemble yagiye kwica iyihe yagiye kwica groupe tutsi hari abantu muri tutsi hari bitwa 1 2 3 4 5 bakavamo rimwe igahunga ikaza muri ensemble sinzi wenda ababyumva barihangana nyine ndikumva ariko rugero ruri hafi rya rimwe rikaza rigasimbuka rikava muri ensemble yitwa tutsi rikaza kwihisha muri ya ensemble yitwa hutu kugira ngo rirokoke naryo bikaba ngombwa ko rijya kwica ya ensemble tutsi ariko iri guhigwa ikicwa ni tutsi ikica ni hutu so beri gikenewe niki ensemble hutu iravuga ngo ensemble tutsi ni mutubabarire sans distinction kuko nawe uri muri ensemble no turaza kuza kureba elema mbere inyuma niyo mpamvu iriya elema irimo hariya muri ensemble hutu tuvuge ensemble elema B itakoze genocide iyo ngiyo biraza kurangira icyaha kibaye gatozi ni icyaha kiba gatozi kubera ko hari umuntu umwe ku giti cye utabikoze niwe wanashoboye no guhisha umuntu umwe ariko yamuhishe nkande yamuhishe kubera ko ari uwo muri ensemble hutu nta kindi cyatumye amuhisha afite ya ensemble yica yabonetsemo utuntu dukeya tuvuga tuti twebwe nubwo turi muri kumwe namwe
tituri bukore nk'ibyo muri gukora tujya kurokora hariya muri ensemble ya Tutsi ariko nabo namwe igituma murokora nuko muri abahutu ubwo muri abahutu nibo banze mwemere responsabilité zaho muri ibyo byiza mwakoze mwabikoze nkamwe ku giti cyanyu ntabwo mwabikoze nka ensemble yose nerema ku giti cye yes iyo mpamvu ugomba gufata responsabilité za ensemble wavukiyemo iri ensemble yindi rero yitwa Tutsi iragomba gufata nayo responsabilité nka ensemble kavuga ngo noneho turababariye dutanze imbabazi icyo gihe Hutu Tutsi bihita bihinduka iki umuntu umwe noneho agahinduka umunyarwanda niyo mpamvu kuva mu myaka wenda abambona ibyo ni ibintu maze mu myaka irenze 20 ndagasore kangana kuriya akana kagahungu kataziyo niyo biva oya ntabwo ari abanyarwanda bisha abandi banyarwanda ngo abandi banyarwanda baze ngo barabahagarika ngo abanyarwanda ngo barahunga ngo abandi banyarwanda ngo barabagarura ngo none ngo twicaye mu gihugu nk'abanyarwanda oya n'abahutu bisha abatutsi birahagarikwa abahutu kubera ubwoba bariruka barahunga ab'ubwoba n'ababikoze barahungana inkotanyi ziragenda zirabagarura zirangije zibicaza mu gihugu kugira ngo rero dukire reconciliation ishoboke nuko ikitwa Hutu gisaba imbabazi Tutsi kababarira tukubaka u Rwanda rumwe rufite icyerekezo kimwe u Rwanda rwuje imbabazi ubwo nibwo tuzaba twizeye ko ejo hazaza h'igihugu ari hazima n'abana bagiye kuvuka bazavukira ahantu hatandukanye naho twebwe twavukiye ibyo rero niba bivuzwe muri leta ibura abantu benshi bashobora kuba batekereza ko hari ikiguzi cyabaye kuko byabaye ngombwa ku buzima bwacu tubushyira hasi turavuga ngo twebwe urupfu twarwemeye twebwe turarwemeye tuzapfa twebwe tuzapfa ariko ntabwo tuzasiga tuvuza ukuri abazaza nyuma yacu bazakugenderamo kuko ibyo turebesheje amaso yacu ntabwo dushobora kwihangana kutabivuga kubera ibyo bintu by'akavuyo byabaye genocide habanje intambara kwanza muri 1994 genocide irabaye 96 abantu bagiye muri Zaire 9 na kangahe ibintu birakomeje none umuntu akagaruka ngo abahutu ngo abatutsi ngo bishe ngo abahutu ngo muri Zaire nkavuga nti no ntimukavanga amadosiye ntabwo abatutsi bagiye kwica abantu muri Zaire bamaze abahutu bari mu Rwanda twebwe ko twari duhari bari batwishe baratumara none bajya kwica mwebwe mwari mwasigaye mwagiye muri Zaire bijye mureka kuvanga amadosiye niyo mpamvu nakubwiye ko gihe ntajya mva muri 94 mu kwa 4 no kwa 7 ese wumva uzahava mu bitekerezo narahavuye ariko ngaruka inyuma kugira ngo babandi bashaka nka kugarura wanze ukunze nkabwira ngo garuka hano uri kujya he garuka ha ubanze ufeeling 94 mu kwa 4 mu kwa 7 kugira ngo dusimbuke twese tugende niyo mpamvu navuze nti ngewe sinigeze mpava kutahava si ukuba extremist si ukuba umuntu udashaka impinduka oya nukuvuga ngo oya kuko iyi generation yavutse ikavukira muri ayo mateka ubu ngubu iri victim w'amateka kubera ko abantu bashaka kuvanga amadosiye bakavanga amadosiye ntago bahagaze mu kuri kw'ibyabaye iyo 94 mu kwa 4 kugeza mu kwa 7 wa muhutu wari uvuga ngo none inkotanyi ziratubamba mugani wabo numvise vuga ngo ubwo zitinze kandi twabicaga tuvuga ngo tubarangizeho none mu kwa 7 ziratsinze biragenda gute baga mu kwa 7 kwa 94 uvuga ngo baratwica ndashaka ko ari kuwongera kwiyumva ubu muri 2021 kubera kutapfuye nose ko utarapfuye kandi wari uzi kuzapfa icyo gihe noneho ni nka wundi uvuga ngo bagiye cyane urukansaga haragenda kicara gatuza oya ushize impumu ushize impumu ngo yibagirwa ngo cyane urukansaga ngiye ntabwo nshaka ko ngiye ndashaka kugarura mu mpumu ko mu kwa 94 mu kwa 7 wavuga ati ziratumara wahunze iki tubahungaga urupfu Rwande hari ibyo wari wakoze se ntabyo nari nakoze bese wahunze iki none kubera kutapfuye utangiye kuvuga ngo bene wacu ngo barapfuye
kutapfuye, kuri umufonksiyoneri, kuri umucuruzi, ko abana bawe biga, kuri Burayi, kuri social media, kuvuga, kugenda, kuki batakwica, kuki batagufata, ubu se washaka kugufata ntiyagufata aho waba uri hose. Impamvu urashira impumu, uri kuroga generation iri imbere. Jya nkunda kuvuga nkabwira abantu nkabwira ngo ntiyakagira umuntu uzagushuka ngo yice ejo hawe atazahagera. Watazagerayo. Ahantu atazagera wongeye kukwicira ejo hawe watazahagera. Ubwo ndi kubwira abakiri batoya bemera kugendera mu bitekerezo by'abakuze. We ari kwica ejo hawe kandi atazahagera. Kuki wemera ko yica ejo hawe atazahagera? Ase ntabwo abanyarwanda bo baciye umugani ngo ukwanga kuraga urubanza rwamunaniye. 94 jewe mu kwezi kwa karindwi niho igitekerezo cy'ubwiyunge cyanje mu bwa mbere. Ndavuga ngo no, abahutu bisha abatutsi bavuga ngo ni benshi. Abahutu turi benshi, tugiye kwica abatutsi tubamare. Ariko mbona batabarangije. Iwacu Cyangugu navukiye muri commune Gishoma muri secteur ya Ruhoko. Nta ntambara yahageze inkotanyi. Abahutu barishe kugeza ku rwego bikura. Ariko bananiwe kumara abatutsi. Noneho jenoside ihagaze, ndavuga ndasaba abahutu ko bananiwe kumara abatutsi. Kandi abahutu bavuga ngo ni benshi, uba abatutsi bo bibaye ngombwa kubihorera, kuko kutihorera byo ntabwo bumvaga ko bitaba. Ubu aba bakeya bamara abenshi koko, kandi abenshi bananiwe kumara bake. Muri uko kwa karindwi ndavuga ngo igisubizo ni kimwe gusa, nuko abantu biyunga. Nta kindi gisubizo kuko nta muntu wamara hundi. None se wumvaga ugiye gukora iki hagati y'idini ubamo? Ntabwo uwo mwanya sinari mfite ibitekerezo by'idini. Nari mfite ibitekerezo by'abantu. Gusa nkumva nk'umuntu muri jewe harimo igitekerezo kivuga ngo abantu ntabwo ibi bintu bakoze ari byo. Ntabwo ibintu turi byakozwe ari byo. Kandi kuri jewe ntabwo bikwiriye gusubira. Nkumva umutima wanjye nuko ngomba guhagarara nkavuga uko kuri nabonye, icyo kibi cyabaye nkakivuga uko kiri, kandi nkakivuga ntari hirya yacyo, nanjye nkajya muri cyo. Nkanjye Deni hajya muri cyo nkavuga ngo nicyo ngicyo. Ibyo rero utagira ngo byakoze ibintu byoroshye mu gihugu, byazanye impinduka. Habaye impinduka kabisa, abantu barahindutse. Ndakubwira ngo abantu barahindutse. Nabonye impinduka zidasanzwe kuva mu bana kugeza mu basaza, kuva mu baturage bo hasi kugeza mu banyapolitike. Bateye intambwe muri icyo kirenge. Imyaka 20 habaye impinduka udashobora kumva, kugeza no ku rwego guverinoma y'u Rwanda ivuga ngo kandi uku niko kuri. Uku niko kuri. Leta y'u Rwanda iravuga ngo uku niko kuri. Niko tugiye kugenderamo. Amadini byageze ku rwego aravuga ngo turabyemeye, twakoze amakosa, twarayakoze turayemeye, dusabye n'imbabazi. Ibyo ni ubuzima bwanjye guhera kuri cya kintu uvuga ngo ntabwo nkubwira ngo bikore, ngewe ndabikora. Kandi ndabizi ko udashobora kuntsinda kubera ko ndi mukuri. Mpagararanye n'ukuri. Nawe ikinyoma cyagenda kikiruka kikagera imbere, kigasiga ukuri, ariko amaherezo ukuri kuraza kugatsinda. Byo rero hari ibyo utakwirira kubwira abantu ngo ibi ninge wabikoze, ngo ibi byaturutse kuri nge, biriya byaturutse kuri nge, ariko icyo nzicyo nzi yuko ari indirimbo imwe tujya turirimba ngo imbere ya ntebe nzahagararayo, nzaba njyanye iminyago, nzayishyikiriza Yesu. Niwo mutima wanjye. Ariko nzi yuko mu minyago harimo ibintu bikomeye, ibintu bikomeye. Denis, ndabizi wenda siko byose wakwemera kubivuga ngo unitake gutyo, ariko ntekereza ko wagize ikintu gikomeye. Niba ntibeshya n'abadukurikiye ni ku Ihumure TV. Hanyuma iyo turimo turahumurizwa natwe duhumuriza abandi. Yego. Iki gitekerezo cyakujemo kubera impamvu zawe bwite, kubera inyigisho wakuye ahantu, kubera umwuka w'Imana yakujemo, kubera iki? Reka mvuge kuri iki kintu. Buriya mu bintu byinshi abantu dukora mu isi, hari ikintu kimwe tujya duhusha kandi cy'ingenzi, ikintu cyitwa mbereyeho iki. Misiyo yanjye ku isi ni iyi. Abantu bari ku isi bose mamiliyari yayinyuzeho, niki gituma Imana ishima ko umuntu avuka akaza mu isi?
rero nagize amahirwe akomeye yo gusobanukirwa icyo mbereyeho. Kimwe mu bintu umuntu abereyeho kugira ngo adahusha intego yo kubaho ni ukumenya ko uvukiye gusubiza ibibazo byaho uvukiye, ahantu uvukiye, igihugu mvukiyemo, ubwoko mvukiyemo, umugabane mvukiyemo, hari ibibazo biwurimo kandi jyeweje nk'igisubizo. Icyo ni ikintu gikomeye. Jyewe rero kuvukira Cyangugu biri mu mugambi w'Imana. Reka da. Kuvukira mu Bahutu, uwo muntu uzaza mu isi akavukira mu Bahutu, biri mu mugambi w'Imana. Muri icyo gihugu cy'u Rwanda kizabamo jenoside afite imyaka 18, biri mu mugambi w'Imana. Uyu muntu rero we avukiye iki? Avukiye kuba igisubizo kuri ibyo bibazo avukiye mu icyo gihe. Urumva icyo mvuze? Ngewe icyatumye Imana inyambika ibyo bintu byose ni iby'agaciro, kuko bigiye kuba igisubizo muri ibyo bibazo by'icyo gihe. Niyo mpamvu rero ngewe kuba umuhutu nkavukira Imana, uwo muntu yaremye mu isi akambara amateka y'ubuhutu, azaba igisubizo mu gihe kizaza, mu gihe hazaba hari abitwa Abahutu bafite ipfunwe ryo kuvuga ko ari bo, bafite ubwoba bwo kuvuga ko ari bo, kubera ko wowe uzatinyuka muri icyo gihe uvuge ngo ngewe ndiwe kandi ndemera amakosa yabaye. Umuntu avuga ati kora hano uri umugabo, wenda ntazatinyuka kubivuga kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo nk'uko wowe watinyuka, ariko azagusanga rwihereranwa avuga ati rero buriya waradufashije, buriya watubereye aho tutashoboraga kwibera. Abo twagiye tubakira, bariya bavukiye mu Batutsi, uzaba uri igisubizo cyabo, kubera ko uzaza nk'umuntu uciye bugufi. Nicyo nakuremeye, uce bugufi kugira ngo uriya muntu wari warabuze uwababarira abone nibura uwababarira, nibura habonetse umuntu umwe wemera responsibility. Urumva icyo bitangiye gukora mu bantu. Ikindi, kuvukira Cyangugu, ngewe nkakubwira nti reka da, ese bivuga ngo habaye double genocide, ubivuga ushingiye ku ki? Ngewe mpagarara Cyangugu nkakubwira nti icyambere nta nkotanyi zahageze, hari muri zone turquoise. Ko Abahutu baho bisha Abatutsi, babishe babahora iki? Ko wakwica uwo mwarwanye? Nk'ubu mu wa Muhutu w'Icyangugu we wishe Umututsi wamuhoraga iki? None se ko uhagaze muri 2021 isi yose ukaba wayimobilije ngo umuvugizi w'Abahutu kandi uvuka Cyangugu, wakubaza ngo Abahutu bakorewe jenoside ebyiri, wabisobanura kandi wanyu Abahutu baho barisha Abatutsi nta ntambara ihari, uri kuvuga double genocide ushingiye kuki? Wowe uri umunyabinyoma, n'inda yawe n'inda uri gukorera, tukabeshya rubanda. Kubera iki? Kubera ko jyewe mpagaze iwacu ku musozi w'iwacu Iruhoko mu Gishoma, ndakubwira ngo jyewe nta nkotanyi zahageze. Data yarahavukiye, arahakurira, arahatubyarira, no kuri uwo musozi yapfiriye, ntiyigeze ajya muri gereza n'umunsi n'umwe. Ibyo bindi uvuga urabikura he? Urumva twaburana ukantsinda? Ntabwo ushobora kuntsinda, kubera ko jyewe namaze gusobanukirwa impamvu ndiho n'icyatumye Imana indema ikanshyira kuri uwo musozi. Nuko muri icyo gihe kizaza hazaba hari ibinyoma byinshi, hari umwijima ushuka abantu ukabagusha mu kaga, noneho wowe uzaba umucyo w'icyo gihe. Ari uyu munsi uzaba umucyo w'icyo gihe, kugira ngo abari mu mwijima bakureyo, n'abandi bendaga kugwa mu mwijima be kuwugwamo. Ngaho tanga icyerekezo. Deni, ukiri aha, byagize impact urabibona? Birenze ukwemera, birenze. Reka nguhe urugero, wenda nagiye mbikikira. Jyewe Deni Rurangwa ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu 2013 ninjye wahagaze muri Serena Hotel imbere y'igihugu cyose, kuri kamera z'igihugu. Ngewe iyo message
mpagarara imbere y'igihugu nsaba imbabazi mu izina rya ya ensemble yitwa Hutu nigede ni Rurangwa, ndavuga ngo abahutu mvukamo twakoze ibara mu isi, kwica abantu b'abatutsi iwacu Cyangugu nta ntambara yahabaye, ngewe mbisabiye imbabazi, ni ngewe Deni nta wundi, ni ngewe. N'ibindi byose byavutse nyuma yaho naho byaturutse. Ariko bene wanyu ntago mwigeze mubyemeranyaho, bagiye nka Deni gusa. Nanjye nkababaza ngo hanyuma sigiye mwari muri kumobiriza abantu muri 94 ngo abahutu mwirwaneho, twari twabatumye. Ari amatora yabayeho se tuvuye ngo mu represent abahutu, ngiye mbikoze nkanjye kubera umutima nama wanjye na mission naremewe. Cyagiye 94 uvuga ngo isi nibirimo byose n'iby'abahutu, twari twakubwiye ngo ubivuge. Cyagiye se ministre w'intebe Kambanda cyangwa president sindi kubwabo yavuga ngo bahutu mwanzi murabizi ntari kure, byose nge nari nagutumye. Hanyuma se ibyo muri 59 byera byabagitera na politike ya Kayibanda, ibyo bavuze se ntibyanditse ntibiraho ngaho. Rega nta nubwo turi abaturage twarasomye ibitabo, twarabisomye tukabisoma mu ndimi zitandukanye, tukabyumva, tugasoma amateka, tukareba, tukajya n'inyuma yaho tukavuga mbere ya 59 situation yari imeze gute, tukanaharenga tukagera no mu 1500 naho tukaharenga tukajya na nyuma yaho, kuko ubwo bushobozi turabufite. Okay, noneho igisubizo ni iki ngiki rero. Uwo Deni Rurangwa ari we jewe, uwo munsi ndangije kubikora, telefone yampamagaye ziri Burayi zirambwira ngo ninde wakubwiye ngo uvuge ibyo ngibyo. Ndavuga ngo muri demokrasi umuntu yemewe kuvuga icyo yemera, navuze ibyo nemera. Si demokrasi siyo muvuga, je navuze ibyo nemera. Ndakubwiza ukuri, abahutu n'abatutsi bose barateranye bamagana ibyo jewe nakoze, ariko ndavuga ngo ntago mwantsinda. Ustese ijambo ry'Imana rinyemerera ko Yosuwa na Kalebu babonye ibintu bimwe bisa n'ibyo abandi batasi 10 babonye. Daire nta nubwo babonye ibintu bitandukanye n'iby'Imana yari yaravuze. Imana yarababwiye ngo mu gihugu mugiyemo harimo abanaki. Imana yari iziko abanaki bariyo. Ikibazo cyabayeho ni iki, interpretation y'ibyo babonye. Abatasi 10 baravuze ngo twibonye nk'inzige cyangwa nk'iki, nk'inzige ngo batubonaga nk'inzige ngo natwe tukibona nkazo. Hari uko batubona natwe hari uko twibona, twemeranijwe ku buryo twibona. Okay. Ariko Yosuwa na Kalebu baravuga ngo twebwe ibyo bavuga ni ukuri, natwe niko twabibonye, ni ukuri twanabibonye. Ariko niba Uwiteka twishimira icyo gihugu azakiduha, kandi bari abanaki tuzabarya nk'uko umuntu arya umutsima. Kurya umutsima bigusaba amenyo. Ni ibintu biri simple, n'umwana utaramera amenyo arya umutsima. Ndabwira ngo jewe Deni Rurangwa naho isi yose yahagarara ntimushobora kuntsinda jewe, kuko sinya ntsindwa gute se? Wantsinda ute? Wantsinda ute? Jewe umuntu urimo mwuka wera, umwana w'Imana isumba byose, Imana wayitsinda gute se? Ariko Deni urimo uravuga ibi uri kumwe n'abandi bari mu rusengero bakuyoboye, bakuru bawe, kandi abasaza bazi by'itorero, bazi nuko idini nuko rikora, sibyo? Urashyanutse. Ara amasomo 2 jenoside yansigiye arenze, ntabwo ari 3. Irya mbere nuko utarebera, rya kabiri nuko ushira ubwoba. Ntabwo ngira ubwoba bukeye. Cya kabiri buriya kutarebe, sinjya ndebera, kubera ko jenoside itangira nabajije data ngo mbese natwe biratureba, arambira ngo ntibitureba. Hashize amezi 3 birandeba, bya binavuga ngo ntibindeba birandeba, n'uyu munsi biri kundeba. Niyo mpamvu uri kumbaza ibibazo bingana gutya. Ubuse nyuma y'imyaka 27 ugize ngo ntibyandebye, bya binavuga ngo ntibindeba. Nuko bari bakubwiye ngo ntibikureba, ariko rero birangiye bitangira kundeba, bitangura misomo ndavuga ngo mu buzima bwanjye sinzongera kurebera. Kuko umuntu akora ikibi ugira ngo uri kukikorera, bikaza kurangira cyaje nawe cyakugizeho ingaruka. Kubwiye mpamvu rero niyo waba urinde ntabwo wanshuka, nakubwira ngo ndahindura uburyo, ariko ntabwo nava ku ntego yanjye. Ngahindura uburyo, ndabona utari kubyumva none, ariko ndabizi ko mu gihe kizaza uzabyumva. Ubwo rero gushyanuka
ngewe kurebera ntabwo ndebera ndavuga ndafata responsabilité ngewe nafashe responsabilité ku kibazo cy'igihugu nafashe responsabilité ikitorero ryagombaga gukora kuko itorero c'est institution itorero ni ngewe wambajije se nyuma yo guhagarara hariya imbere y'igihugu ngasaba imbabazi byaje itorero bigenze gute leta y'u Rwanda yaravuze ati dore igisubizo twari twarabuze ngiki iki nicyo gisubizo ihita ivuga ngo dore mwese ngiyi nzira ibihe izina ryitwa ndi umunyarwanda ibyita izina ndi umunyarwanda kwihana kubabarira harahana nde harababarira nde umwaka wakurikiyeho 2014 ikintu leta irimo se rutakijyamo abanyamadini bose natwe ndi umunyarwanda ndavuga ati ndaje byo mutego nyine wateze kandi washibutse 2014 jewe ubwanjye nakoze concept paper cyangwa igitekerezo ndacyandika njya kukidefanda no mu banyamadini cyangwa umunyarwanda mu madini iminsi 3 turagenda twicaye Musanze iminsi 3 mu kwezi kwa gatandatu kwa 2014 amadini yose guhera kuri Kiliziya Gatolika kugeza ku ryari ryaraye rivutse n'intumwa za leta zadicaye aho ngaho conclusion yavuyemo habayeho declaration amadini yose yo mu Rwanda guhera kuri Kiliziya Gatolika niyo mfura mu madini mu Rwanda kugeza ku ryari ryaraye rivutse uwo munsi muri 2014 twari kumwe iminsi 3 mu Ruhengeri muri La Palme Hotel kuki genocide yabaye mu gihugu cya Gikristo niyo debate yari hari dukora iki umwanzuro wavuyemo nuko byaje kurangira amadini yose yemeye responsabilité na Kiliziya Gatolika irimo barasinya Musanze declaration ni concept yayo ni geo nayo wayanditse draft yayo mu kwa munani bahagarara kuri stade Amahoro muri Rwanda shima Imana 2014 irasomwa ubu n'umusaruro y'amadini yose ari hano mu ngingo zirimo muri Musanze declaration harimo kuvuga ngo ibi dukoze nta madini muri rusange buri dini yose zabikora iwayo tugeze 2016 ya ngingo imwe Kiliziya Gatolika irayikora isaba imbabazi abasengeri ba Kiliziya Gatolika mu Rwanda 2017 Kiliziya Gatolika ntabwo ifite inkomoko mu Rwanda ni Kiliziya Gatolika nyine ni Eglise Universelle yo mu isi yose 2017 papa yarabikoze biturutse kuri ka kantu gatoya nakubwiye bivuga se kubivuga ntabwo bituma ndi umwana w'Imana ntabwo watsinda Imana se wayitsinda ute papa yarihannye nabwiraga abantu hagatanga ndavuga ngo reka mbabwire ikintu kigiye kuzaba Nations Unies umuryango w'abibumbye ugiye kwicara uzareviza ibyo wavuze ku mateka y'u Rwanda ya genocide nicaye hano i Kigali nimubona Nations Unies itabivuze muzamenye ko Rurangwa Imana itampamagara ice bugufi kubwo izasubiramo ntireka mbabwire ikizaba abahutu bavuga ngo bakorewe genocide n'abatutsi bakavuga ngo barayikorewe sawa ubwo jewe mbaye netre noneho mbaye netre abahutu n'abatutsi bazaburana muri Nations Unies abatutsi bazasobanura ukuntu yabakorewe n'abahutu basobanura ukuntu yabakorewe urwo rubanza ni ruba isi zavuga ngo ikuri nuko ikinyoma niki ariko wajureka kuvuga ibintu bisa naho biremere ko tutabyuma nawe mwicecekere gatoya icyaje kubaho ni ikiherero icyaje kubaho nuko muri Nations Unies icyari cyanditswemo ngo ni genocide yakorewe abanyarwanda nicyo cyanditse mu Nations Unies ariko noneho hageze igihe arumva narabyumvaga ibiganiro byinshi cyane abantu bavuga ati kwanza ni kidiri genocide yakorewe abanyarwanda nukuvuga ko ari abahutu n'abatutsi bose bayikorewe ariko hageze igihe biba specifique ninde wishe ninde wishwe habaye amadebate muri Nations Unies umwanzuro urahinduka Nations Unies bandukamo ko ari genocide yakorewe abatutsi ibyo ngibyo byarabaye mu mwaka wa 2016 guhera 2014 gutyo ngira ngo nyuma ya 2014 Nations Unies yaricaye kuri ka kantu gato kubera iki kubera ko kwizera ijambo ry'Imana niko duhamiriza ngo
bimeze nk'akabuto ka sinapi. Akabuto ka sinapi katagaragara iyo kaguyemo ahantu ngo karakura ngo kugeza ku rwego kazaba igiti cy'inganzamarumbu. So rero niba ijambo ry'Imana rivugwa, ijambo ry'Imana rivugwa rigomba kuba ikikubwira ko ari ijambo ry'Imana nyine ry'ukuri, nuko nta muntu ushobora kuritsinda. Uyu munsi turi kuvugana muri Nations Unies handitsemo ko ari jenoside yakorewe abatutsi, ntabwo handitsemo ko ari jenoside yakorewe abanyarwanda. Uwo mwanzuro warahindutse. Hari n'ibyo abantu bumva bavuga ngo bahakana ngo bakanapfobya jenoside. Urayihakana se uyipfobye? Urajya muri Nations Unies se uvuge ngo ntabwo ari jenoside yakorewe abatutsi? Urayipfobya se ngo bihindure hwiki? Kandi uko bugenda bwira ariko ahubwo bigenda bisobanuka kurushaho. Ntabwo najya muri izo deba zo kuvuga ngo abahakana jenoside biranuka ubukiri inyuma mu myumvire. Ndakwihora nkavuga ati sawa komeza mugire magambo make ya rero. Ijambo ry'Imana ni rizima, rifite imbaraga, rifite ubushobozi bwo gufata icyitwa imisozi yose yigize imisozi rikayicisha bugufi. Kandi iyo misozi yose ikayoboka umusozi umwe nk'uko Yesaya yabihanuye ngo umusozi wubatsweho inzu y'Uwiteka, ngo n'imisozi yose bizawushikira. Uvuga ngo uriya ni wo musozi. Deni nk'umuvuga butumwa bwiza nabyo ntabwo uri wihakane, nta naho uri bubikwepere kuko uri umuvuga butumwa cyane rwose. Hanyuma tubonye urugendo rwose n'ibi bice byose n'ibi bihe byose wagiye ucamo kandi bifite umusaruro bigaragara. Hanyuma uyu munsi ukavuga uti ngewe ibindimo ni ukuri kuko umwuka w'Imana ari muri ngewe. Ntekereza ko noneho ibi ni ibihe twaciyemo byabaye bizanagukura muri ya mezi ukirimo yepfiriya, ariko noneho reka tuze mu buryo bw'umwuka. Nituza mu buryo bw'umwuka ni ibintu ufite biri buze kugira umumaro ko none bize gufasha abantu. Nigeze numva message zigiye zitandukanye wagiye utambutsa uvuga ku bimenyetso. Ufite ibitabo, uri n'umuhanga warize nubwo utatubwiye icyiciro cy'amashuri yawe, ariko abakuzi barayazi cyangwa uzanabisubiramo. Hanyuma nituza kugaruka ku bimenyetso, ibimenyetso washatse kuvuga cyangwa ashaka kugaragaza ni ibihe bimenyetso ngo tugire n'ibyo twitegura niba ari nanone hari icyo bitwereka mu gihe kizaza. Ibimenyetso bihe ndaguha urugero. Nigeze numva message imwe wari muvuga ko Edeni ngo iri mu Rwanda hari ibimenyetso. Yego. Nza kumva indi message wavuze mu byanatumye nkutumira cyane, nifuza kuzagarukaho uvuga ko hari ukuntu abahanga tugenda no bituma birimo biragaragara ko ibirunga biri kuruka. Uvuga ko hari abahanga bapimye bakagaragaza ko hari uzabona habayeho kwitandukanya ku butaka. Yego. Wigeze ugira ihishurirwa kuri ibi bintu nk'ibimenyetso kugira ngo nabaza gusenga bavuge bati tukurikije message wa mugabo reka dusenge mu buryo. Rakoze Deni, karibu noneho. Urakoze cyane. Reka dusome Bibiliya kubera ko Bibiliya ni igitabo Imana yashyize mu isi kugira ngo kiyobora ab'isi. Itangiriro igice cya mbere ku murongo w'Icyenda ngo Imana iravuga iti amazi yo munsi y'ijuru ateranire hamwe ahumutse haboneke, biba bityo. Imana yita ahumutse ubutaka, iteraniro ry'amazi iryita inyanja. Imana ibona ko ari byiza. Reka twongere turebe Itangiriro ibice 10 ku murongo waho wa 25. Itangiriro ibice 10 umurongo wa 25 ngo Eberi yabyaye abahungu babiri, umwe yitwa Peregi kuko mu gihe cye arimo isi yagabanirijwemo, kandi murumuna we yitwa Yokitani. Buriya Bibiliya niyo utwereka ishusho y'isi, ijuru, Imana, abantu n'amateka. Bibiliya itwereka ko isi ni ikirwa kiri hagati mu mazi, igoswe n'amazi impande n'impande. Nuko Imana yayiremye, ubutaka bujya ukwabwo n'amazi ajya ukwayo, nk'uko hariya twasomye mu Itangiriro 1:9 havuga nuko Imana yari yabiremye. Ariko
ariko mu icyo gihe hagati aho ngaho ijambo ry'Imana rigaragaza ko haje kubamo umwuzure uza mu isi. Nyuma y'umwuzure hariho ibyabaye, ari byo by'ibidusomye mu Itangiriro ibice 10 umurongo wa 25. Uwo mwuzure ubaye, nyuma yaho ngo isi yigabanijemo. Mu magambo makeya, imigabane yaravutse. Kuvuka kw'imigabane, twebwe wenda bariho iki gihe dushobora kuba dutekereza ko cyangwa tutanazi ko ubutaka bwari hamwe, amazi akaba ukwayo n'isi ikaba ukwayo. Ubutaka buri hamwe n'amazi akaba hamwe. Ubutaka ari ikirwa kiba mu mazi hagati. Ariko muri icyo gihe cya nyuma y'umwuzure, ijambo ry'Imana rigaragaza ko ngo isi yacitsemo, imigabane iravuka. Imigabane ivutse, abantu bagiye gutura hehe? Byagenze gute? Hari igihe ushobora kubaza abantu kubaza atari kuko musoma Bibiliya mukabona Nowa inkuge we yarahagaze Ararati. Ararati ni mu burasirazuba, ni hagati y'Uburayi na Aziya. Niho uriya musozi uri hagati y'iriya migabane ibiri, umugabane wa Aziya n'umugabane w'Uburayi. Ese yaguye muri Aziya yari iturutse hehe? Rimwe na rimwe ukabona abantu ntibashaka kubyumva, ntibashaka no kubitekerezaho, ariko nabwo yangireka noneho mbabwire ngiye mbafashe. Inkuge ya Nowa yahagurutse muri Edeni, muri iyo region, irazerera hejuru y'amazi. Mu gihe yahagaze ihagarara hariya. Abantu bavuye muri iyo nkuge ari 3, ari 8, Nowa n'umugore we n'abana be n'abakazana be, bose hamwe baba 8, batangira kororokera aho inkuge yahagarariye. Hariya muri Ararat, muri Armenia, igice kimwe na Armenia, ikindi ni Irani, hagati y'Uburayi na Aziya. Abantu bavuyemo bororokeye aho ngaho. Ariko ijambo rikatwereka ko icyo gihe habayeho ko isi yigabanyamo, imigabane iravuka. Twebwe rero turiho muri iki gihe, biratugaragariza ko niba turi ahantu havuga ngo hari ikiyaga cya Albert, cyangwa ikiyaga cya Albert, hakaba munsi yacyo ikiyaga cya Kivu. Munsi y'ikiyaga cya Kivu hakaba ikiyaga cyitwa Tanganyika, aricyo bita Rift Valley. Iyo Rift Valley uyu munsi turi kuvugana, hakaba hari imitingito, hakaba hari iruka ry'ibirunga. None abascientifique bakavuga ngo tubyange tubyemere, mu gihe icyo ari cyo cyose ari amazi azahura. Lac Albert, Lac Kivu na Lac ya Tanganyika bizahura amaherezo, kubera ko hagati harimo umwobo. Kandi uwo mwobo iyo ukurikije bita Great Rift Valley, ituruka hejuru mu misozi ya Golani muri Israeli, ikaza igafata iki gice cya Afrika, za Ethiopia, ikamanuka ikaza mu burasirazuba bwose bwa Afrika, ikamanuka ikagera hasi muri Mozambique. Nuko Great Rift Valley imeze. Hasi n'umwobo. Nukuvuga ngo anytime twaba turiho twaba tutariho, hari ahantu hazasaduka, kubera ko munsi habamo umwobo. Ibyo ngibyo abantu babyemere, ibyo ngibyo ni siyansi iri aho ngaho igaragara. Twebwe rero bariho iki gihe, niba ibyo abascientifique ba none bavuga ngo ibyo bizaba, gusinzira tuvuge ngo ibyo ngibyo ngo ntibizaba, bizaba. Bimwe mu bimenyetso umwami Yesu Kristo yavuze bimubanziriza kuza, yavuze ko, reka nivugire ku kintu kimwe cyitwa umutingito. Yavuze ngo hazaba imishyitsi hirya no hino. Uzumva abantu bakubwira ngo ubwo se ngo hari igihe imishyitsi itabayeho. Yabayeho nyine. Nose Bibiliya ivuga ko Yesu yagaragaye ryari? Yagaragaye ku mperuka y'ibihe.
yaje ku mperuka y'ibihe. Kuva Yesu yaza mu isi yaje imperuka ibihe bibaye kugira ngo atangize ibindi bihe bishya. Ni ukuvuga rero ibintu bigomba kuba nyuma ye, ibyo bimenyetso byose bigomba kubaho. Mucyo rero jyewe nabwiwe ngomba kubwira abantu, ijambo ry'Imana ryanjeho, mbwirira abantu ngo bitegure kuko Yesu araje, ngo kandi ibimenyetso bigaragaza kuza kwe birihuta kuboneka. Ibyo natangiye kubivuga mu ntangiriro z'umwaka wa 2020, ngo ibimenyetso bigaragaza kuza kwa Yesu ngo birihuta kuboneka, ngo ikimenyetso kizajya kivaho hazi ikindi, ikimenyetso kivaho hazi ikindi. So rero kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu ibimenyetso bizajya bigenda bisimburanwa. Ariko ibyo byose bigamije iki? Gutegurira abantu kugaruka kwa Yesu, kuko Yesu Kristo araje. Ntabwo Yesu Kristo rero azaza nk'umujura nk'uko abantu benshi bakunze kubyumvisha mu matwi yabo. Yesu Kristo aje nk'umushyitsi. Umushyitsi yaje arateguza. Ntabwo umushyitsi w'umunyacyubahiro wiyubaha ntabwo aza atunguranye. Mwese umushyitsi yaza gutunguye ukamwakiriza iki? Umushyitsi w'umunyacyubahiro aza yateguje. Niyo mpamvu rero Kristo Yesu hari ibimenyetso bije mbere ye bimubanziriza kuza. Ibyo bimenyetso nibyo bije mbere ye. Ibyo bimenyetso biraje. Twebwe rero abana bisumba byose ni ukugira ngo bidukangure. Kubera iki? Kubera ko ijambo riravuga ngo umukwe aje mu ijoro ngo bumva urusaku rubanziriza umukwe. Ngira ngo wenda hari terme bamwe bakunda gukoresha iyo bita ngo ni advance party. Iyo umushyitsi w'icyubahiro agiye kuza hari abamubanziriza, hari delegation ibanza, hari ibintu bibanza bakavuga ngo uyu mushyitsi w'icyubahiro araje. Ubwaje rero mwitegure. Igituma ibi byose biri kubaho no kugira ngo tudatungurwa, kuko Yesu Kristo ntashobora gutungura abantu, ni umunyacyubahiro. Agomba ibimenyetso bigomba kumubanziriza, kandi ibyo bimenyetso bigomba kugira ahantu bibera. So ibyo bimenyetso by'imperuka bigaragaza kuza kwa Kristo Yesu. Buri shyanga ryose Imana yashyize mu isi ifite icyo yarishyiriyemo. Ubutaka uko buri positione mu isi ifite impamvu yo bupositionnye. Kubaka ingobyi ya Edeni ikayishyiraho muri Afurika hagati, ibyo ngibyo nuko bifite icyo bivuze mu bumana. Ntabwo Imana ikora hazari ngo buriya ngo bimeze gutya, oya. Ibyo byo nanjye nabihishuriwe n'Umwuka Wera muri 2016. 2016 ngira ngo ni nko mu kwezi kwa gatandatu. None evangelist, kuba ingobyi ya Edeni yaba iri mu Rwanda nkuko mubivuga, abazungu baba bafite inyungu ki mu guhisha ayo mateka? Abazungu impamvu babihisha ntabwo nyizi, nibo bazi impamvu bayihisha. Ariko ntabwo abazungu, hariho ubwami bubiri. Hariho ubwami bwa Satani, hakabaho n'ubwami bw'isumba byose, kandi bukorera mu bantu. Hari bwakorera mu muzungu, bugakorera no mu mwirabura, bugakorera mu mushinwa, cyangwa bugakorera no mu bandi tutazi. Ibyo ngibyo nabyo abantu bajya babisobanukirwa kugira ngo bitarema amakimbirane ashingiye ku moko, ashingiye ku mabara y'uruhu, ngo abazungu. Ntabwo turi beza kurusha abazungu. Harimo n'abaturusha ubwiza bwinshi. Iyo dusoma Bibiliya, ntabwo igihe Farawo Abisirayeli bahaguruka muri Egiputa, ntabwo Farawo yari mwiza. Nituvuga Afurika rero tujye twibuka ko ari Egiputa. Ibyo tujye tubyibuke ko ari abirabura. So rero mu magambo makeya, ntabwo abazungu guhisha ayo mateka. Ninde uhisha amateka kwanza? Ni Satani, ntabwo ari abantu. Ubwo yakorana n'abantu kugira ngo uko kuri kutajya hagaragara, kugira ngo abantu bakomeze kuba mu kinyoma. None se evangelist, ibyo byaba bivuze yuko Adamu na Eva barabirabura buriya? Noneho icyo ngicyo ni mu ginsubiza, bishatse kuvuga yuko aniye sano
abanyarwanda bafitanye n'abaheburayo, kubera ko mu mateka y'imibereho y'isi no mu mateka y'abantu bihaye Imana cyangwa y'abizera Yesu Kristo, ibyo byose bizamo ko ibintu bya ingobyi ya Edeni, Adamu na Eva, umuntu wa mbere, byose bifitanye isano ikomeye cyane n'abaheburayo. Ese abaheburayo n'abanyarwanda hari icyo baba bahuriyeho wenda ku buryo nabyo bishobora kuba nk'ikimenyetso wenda cya pruvinga yuko koko ingobyi ya Edeni ishobora kuba iri mu Rwanda nk'uko mubivuga? Ibyo bitekerezo ntekereza ko ari iby'abana. Impamvu ari iby'abana ni ukubera ni uko Imana yaremye umuntu umwe witwa Adamu. Yego. Iramubwira ngo wororoke wuzure isi. Nyuma ye habayeho umwuzure wabaye ku bwa Nowa. Yego. Nowa ngira ngo amakuru yo muri Edeni yayabwiwe na ba sekuru, kuko ba sekuru bo bari muri generation ya Adamu, babaye mu gihe kimwe nawe. Nowa rero ni umwuzukuru wabo. Urumva amateka y'uburyo ibintu byabaye voriwe arabizi. Ariko nyuma y'umwuzure Nowa ahabwa isezerano ryari ryarahawe sekuruza Adamu. Iryo sezerano aravuga ngo nawe uzororoke. Yego. Ntabwo ari isezerano rya Adamu, I mean rya Nowa. Rya Nowa, yego. Nowa byara abana abahungu batatu, Shem, Ham na Jafet. Yes. Muri ba bahungu batatu Imana ifatamo umwe w'urubyaro rwayo, kuko Imana umugambi wayo kuva isi yaremwe nuko izaba mu bantu. Niyo papasi, kuko mu Bakolosayi ngira ngo ni igice cya mbere mu 20, ariko kuko kuzura k'ubumana kose mu mubiri kwagaragariye muri Yesu Kristo. Umugambi w'Imana nuko izagaragara mu mubiri. Niyo naho yaganaga ibintu byose. Ibindi byose ni ibishushanyo by'ugendaga kuzaba mu mubiri ari umuntu. So ifata rero Shem abari we muri ba bahungu batatu. Mu buzukuru ba Shemu nabo ifatamo umuntu witwa Aburahamu. Ntabwo ari Aburahamu yafashe Aburahamu. Ntabwo yafashe Aburahamu. Aburahamu atandukanye na Aburahamu? Ni abantu babiri batandukanye. Okay, yes. Yafashe Aburahamu, yafashe Aburahamu. Kandi buri abantu bazi ko Aburahamu ari we wabyaye Ishimayeli. Ishimayeli yabyawe na Aburahamu. Ntabwo Aburahamu ntiyabyaye Ishimayeli. Aburahamu yabyaye Isaka, ariko Aburahamu yabyaye Ishimayeli. Okay. Utwo n'utuntu abantu bakwiye kumva kuva baratwitiranye. Nanjye nanzi ko Ishimayeli ari umuhungu wa Aburahamu. Kare. Yes we. Aburahamu yabyaye Ishimayeli. Usome Bibiliya neza witonze. Nibyo nabyo. Buri abantu hari igihe baba bafite ibibazo byabo bwite, bagasoma Bibiliya mu buryo bucuritse, bakagira ngo ibyo bafite muri bo ni Bibiliya yabo bafite mu mitwe si Bibiliya iyi. Aburahamu yabyaye Ishimayeli. Ni ukuvuga ngo wa muntu w'umubiri yabyaye umuntu w'umubiri. Ariko Aburahamu sekuruza w'amahanga. Yego. Na Sara. Yego. Babyaye Isaka. Yeah. Ari we w'Imana. Ifata uwo muntu. Urebe ukuntu Imana ari urukundo. No muri Aburahamu no kuri Isaka ngo ntiyabafata bose. Isaka abyara Esawu, abyara na Yakobo. Imana ifatamo uwayo, iravuga ngo Esawu ni uwawe. Esawu urubyaro rw'umubiri, abantu b'umubiri, abantu bose n'ab'Imana. Niyo shusho iri kuvuga ibizaza, kuko irareba ifite imigambi. Hari urubyaro ruzaza rw'umubiri n'urw'umwuka, abantu bose n'abanyu. Irangije iravuga ngo Yakobo nabwo ntiyafata Yakobo. Igeze imbere iravuga ngo reka nguhindurire izina, utazanibeshya ko nafashe Yakobo, nkwise izina ryanjye ryitwa Isirayeli. Nkwise Isirayeli byanjye. Hari Aburahamu, iravuga ati ni Aburahamu, nawe Yakobo mwene Isaka. Ntabwo uwo nzakoresha, ntabwo ari Yakobo, nzakoresha Isirayeli, nzakorera mu izina ryanjye Isirayeli. Reka ne kujya mu bintu byinshi, nigarukire ku cyo wambajije. Yego. Ntabwo Abanyarwanda, ntabwo
abisirayeli Bibiliya ivuga abanyarwanda ni abantu ni bamwe mu bantu bari mu isi n'abaheburayo kimwe n'abo baheburayo b'umubiri kuko ntabwo aby'Imana n'iby'umubiri n'iby'umubiri n'iby'umwuka n'iby'umwuka. None se mu gihe rero abanyarwanda nta sano bose ni abantu birumvikana, ariko mu gihe abanyarwanda nta sano bafitanye n'abisirayeli cyangwa n'abo baheburayo, byagorana kumvisha abantu yuko ingobyi ya Edeni iri muri Afurika. Aravuga ngo abisirayeli no mu rubyaro rushya rw'abana b'Imana ntabwo abisirayeli b'umubiri ari abisirayeli nyakuri. Yaje mu isi icungura ikiremwa muntu, irangije iravuga ngo uhereye none nta muntu tuzongera gutekereza dushingiye kuki ku masekuru. Abakorinto ba 2:5-16 nk'uko twatekerezaga Yesu 17 akavuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari ikiremwa gishya. Muri Kristo Yesu ni ikiremwa gishya Imana yongeye kurema mu bishyashya. Ni ukuvuga ngo rero bwa butaka bwa mbere yashyize mu isi yo ifite icyo yabushyiriyemo, ariko uko iminsi igenda iza igahishura ikavuga ngo ubwo butaka buri mu isi aribwo bwaje kwitwa mu gihe runaka u Rwanda. Mbere ko rwitwa u Rwanda se bwitwaga ubundi. Amateka y'abanyarwanda bashoboye kwegeranya bavuga ko ngo rwavutse mu gihumbi ni mu kinyejana cya 11 nyuma ya Yesu. Mbese mbere y'ikinyejana cya 11 kandi bakubwira ko abagereki bamanutse bakava mu Bugereki bakaza gushaka inkomoko ya Nili, bakaza bakagera muri region turimo. Ibyo biranditswe mu bitabo mbere yuko Yesu abaho, avuka mu isi muri era turimo. Abagereki bo baje gushaka isuruse ya Nili hano muri region de Grand Lac barahageze. None suruse ya Nili bivuga ko iba muri Nyungwe, nibyo. So rero ingobyi ya Edeni iri ku butaka buhuriweho n'u Rwanda n'u Burundi, ariko babutuyeho muri iyi minsi ni abanyarwanda birumvikana n'abarundi. Urwo Rwanda se ruvugwa, ikikubwira u Rwanda ni iki? Ntabwo ikikubwira u Rwanda ari limite geographique cyangwa imipaka y'ejo bundi mu kinyejana cya 20. Icyakubwira umunyarwanda n'u Rwanda nahavugwa urwo rurimi rw'ikinyarwanda muri aka karere duherereyemo. Ushatse bavuga ngo aho hose ni u Rwanda. Ikikubwira u Rwanda naho abanyarwanda bari, atari ukuvuga ngo n'abari muri Aziya n'abari mu Burayi n'abari hehe ngo ni abanyarwanda. Oya, dufate muri iyo regio Umwuka Wera avuga ngo dore ingobyi aha ngaha. Abo baturage bahatuye ni bande? Ubwoko buhari ni ubuhe? Ni ubwoko bwitwa abanyarwanda. Ikikubwira umunyarwanda ni iki? Ni ururimi avuga rw'ikinyarwanda. Ese urwo rurimi rumaze igihe kingana iki? Reka mbaho urugero rworoheje. Dufite abanyarwanda bavuye muri iki gihugu twita u Rwanda mu myaka 500 yashize mu kinyejana cya 16. Abo bitwa muri iki gihe bitwa abanyamurenge. Baragenda mu myaka 500 urwo rurimi rw'ikinyarwanda ntibigeze barutakaza. Bagarutse ubu ngubu muri iki gihugu urwo rurimi baruvuga, naho bari bararuvuga, naho bagenda batembera mu isi yose urwo rurimi rw'ikinyarwanda baruvuga. Urwo rurimi rw'ikinyarwanda ruvutse hashize igihe kingana iki? Niba mu myaka 500 rwari ruriho. Ese mu baturage bari muri region de Grand Lac tuvuga indimi zabo zimaze imyaka ingahe? Abashakashatsi babikoreho ubushakashatsi. So mu magambo make ya rero abo bantu bahatuye barimo imbuto y'Umwuka Wera, barimo imbuto yisumba byose. Abo ngabo nibo batujwe kuri ubwo butaka bw'Imana n'abantu b'Imana, ariko ntabwo bivuze ko ari abaheburayo, ntabwo bivuze ko ari abisirayeli, ntabwo bivuze ko ni abantu bari mu mugambi w'Imana yatuje muri ako karere kayo kubw'ikishaka mu gihe kije. Nicyo ngicyo kuri ubutaka. Inshuti zacu abadukurikiye muri uyu mwanya muri mu bice bitandukanye n'ibyo turimo, cyangwa se muri mu bice nk'ibyo turimo, Imana ibamugisha kandi bagire neza. Dufite abagabo benshi b'abahanga dukwiye kuzana kenshi tukagaruka
kugira ngo turebe ko wenda hari byinshi twakunguka mu byo tugenda tubonaho tudafite ubumenyi cyangwa dufite ubumenyi buke. Deni arakoze cyane, reka Deni tuzongere nanone tumutumire agaruke tuze gukomerezaho nyirizina nagaruke cyane cyane ku butumwa aho azatubwira abisirayeli nyabo, kuko kugeza uyu munsi hari ubwo benshi baba mu masezerano biyitirira ngo turabisirayeli nyakuri, wenda uzabigarukaho. Urakoze cyane mwese, reka tubashimire, Imana ibahe umugisha. Ari kuri Ihumure TV kandi nanone nakagaruka.